Thank you.
Ujuhita umva Happy Kids School. Happy Kids School ifite abarimu b'inzobere batanga amasomo mu cyiciro cy'amashuri y'incuke ariyo nursery school cyangwa se gardienne tutibagiwe na creche ndetse n'amashuri abanza ariyo primary school mu cyiciro cy'amashuri y'incuke ariyo nursery school cyangwa se gardienne tubafitiye amashuri yose ukora tatariyo baby class, middle class na top class mu mashuri abanza cyangwa se primary school tubafitiye kuva mu mwaka wa mbere kugeza mu mwaka wa gatandatu nuza n'umwana wawe muri Happy Kids School uzamuzanye amaboko meza by'abarezi b'inzobere muri uyu mwuga iri shuri riherere hari Gahanga iruhande rw'isoko ukase ku muhanda werekeza kuri cricket neza neza imbere y'urusengero rwa DP kushaka ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 63 83 cyangwa 0788 45 96 32. Zana umwana wawe ku ishuri ry'icyerekezo cy'ikinyagihumbi.